Uzi ko aribwo ndebye ku masaha none nkabona ko ari saa 11. None reka ngende, turaza kuvugana. Nta Basi. kibazo, babe. Be, ko umeze nk'uwo muri inzoga? Njyewe? Be, ko umeze nk'uwo muri inzoga? Njyewe? Oya, ntabwo ndi guhumuriza, ahubwo ni agakawa nari ndimo ninywera. Wamaye wose nanjye. Agakawa nta kamaro. Nta Okay, kamaro. nta kibazo, tugende. Si uri bumerekeze? Nta kibazo, ndaguherekeza. Tugende mu maso meza. Noneho ibyiza tubafitiye mu mpera z'umwaka ku banyoye Ikosora, harimo ibihembo byinshi bishimishije. Icyo usabwa gusa ni ukugura Ikosora maze ugahamagara 0788891261 ziri kuri kanete y'Ikosora. Bame, ngiye kugenda, sibyo? Nubwo utari umukobwa, usigare hano mu mutima w'urugo. Ni ibiki? Mabuja, uzi ko umutima w'urugo, uru rugo wabubaze nabi, baze mbaye umutima wa runo rugo. Uzi ko ari umutima ushobora gutera bu bu bu, ugashiduka ukayikubise hasi, umutima ugaturika. Okay, ntacyo. Basi noneho ba igihaha. Nicyo cyakuhagira kigapfumuka. Bamereka nkubwire, ngiye kugenda kandi ahantu ngiye ndirirwa mutuzo. Mbabarira, ndakwinginze, sindenge runo rugo ngo uzane babakozi ubuzuzemo hano. Mabuja, ngiye gukora iki? Ibyo si ngombwa. None se ibintu bituma ukora umunsi wose n'ibicyuko? Ah, ibyo bireke. Wabona ngiye kugenda ukazana abahariya baha ngaha hose ukuzuza urugo. Wari wabona nta muntu wazanye muri rugo? Niyo mukobwa wa nyuma nasorejeho kuzana mu rugo rw'abandi. Okay, nta kibazo. Ko nabonye bosi nshobora kuzana undi mukobwa, niyo aba ari mubi agahita amutwara, kandi agashiduka ubu si bakugize umugore wa gatatu. Umva rero nkubwire, ikibazo gihari nyine ni boss wawe. Wenda njyewe nta nubwo uba umpangayikishije cyane ngo wazanye abantu. Buriya umuntu mubi ni Kanimba. Bame, Kanimba ni indaya. Haki ya Mungu. Indaya mpuzamahanga. Aca blague. Ushaka kuvuga ko bosi ashobora no guserukira igihugu? Ngo iki? Kanimba yasohokera igihugu akanagihagararira neza. Buriya Kanimba ni indaya mu zindi. Yajya muri Olympique. Oh, ahubwo buriya nyine afite agahinda kuko wenda ayo marushanwa ntayahari. Ariko ubundi yagenda. Umva rero Ese nkubwire, mabuja. Urakira twese. Umva bame. Mabuja, uriya se bosi uko umuzi we, wenda niwe mujya muhura, njya nkumva muravuza induru. Buriya ubona mabuja wa uzi mu bosi ni wanjye, bosi yatwara umudari? Reka nkubwire rero, buriya Kanimba yatwara umudari bitewe n'uwo bahuye. Ariko kuri njyewe twahuye ntabwo yatwara umudari. Aho kugira Kanimba wutware, wowe wawutwara nubwo ntaramenya neza ibiro byawe. Bame. Mabuja nawe. Ariko njyewe nkurebye mba mbona Yeze ibiro byawe. mutaransuzuma. Nzagusuzuma ariko mame, reka nkubwire, ntukihebe. Ubundi njyewe icyuya cyanjye nicyo bakoramo puturi. Si uyu ukuntu naje? Mabuja, erega wowe waraje ariko uza uriye nk'iyagatumwa. Njye naraje, ariko bame, reka nkubwire, nubwo uri ikibwa ufite ubwenge, ubu ufite impano yo kubeshya. Ubu ugiye wambeshyaga ibintu bya Dubai Mall, ibintu by'ibibiswi, ngo igikozi cyitwa bamenya kandi ari cyawe. Ariko mwana we. Yowe, mabuja, ubundi njyewe nuko ndi ikimafene, ubundi mba narakuriye. Ege baza yomza kuba narakuriye. Ubu ngubu mba nkureba nk'iki. Ubona utari mabuja. Mbona uri aka ex kanjye. Umva nkubwire n'ubundi rega kuba tutararyamanye kiragiye ntibigukanga. N'ubu twaryamana. Aca black. 1 2 3 nkakongeza. Waba? Naguha. Nukuri. Mabuja. Bameka nkubwire nimba ushaka oya. Gutya hano bayibona nabi. Batatanye kubona twamenyereye cyane. Kandi nina naguha uzajya wirengagiza. Mu gihe tutari mu buriri bita umfata nka mabuja wawe. Mu gihe turi mu buriri tururungana. Rero mva nkubwire. Nimba ushaka ko nzaguha neza. Kanimba akantu kose akoze bituma amagara ubwire. Ubu se mabuja nigeze ngiye nkubwira ibintu boss yagiye akora kintu umusore. Boss iragutwana nuko mba nashaka kubivuga nyamwe ndishaka kubivuga. Boss iragutwana 3 2 ariko sinzi bayiga umunsi ngo boss yigeze kuzana umwana w'umutoto mu rugo. Uwo mutoto ari mutongo mawujujo. Nawe byaze kuko n'abandi babanda abamarayika babonye bavuye mu ijuru bagatangira kubifuza bakacungura ku isi. Uwo mukobwa yari mwiza boss baramuzanye. Boss afite akamodoka yendagamo ka Karina. Kajya gusa ndakaza. Akazi. Asanga yaraje kureba cyaje. Icyatsi ahubwo ukuntu bijya kwijima. Yafite akamodoka. Noneho kera ntabwo ubona twe ubu ngubu nibwo nabonye yatangiye kuba umuntu w'umukire. Nubwo asigaye atamba urupangu yema imodoka ariko nta modoka afite yo kwinjiramo. None icyo gihe boss ko bagano adataye imodoka ariko atunze iki imodoka irara ku muhanda. Iyo modoka ari icyapa ubundi. Umuntu wese wanyuze. Ariko ngo ari imodoka se yo kwa Kanimbara. Agahita bamenya hafi mu rugo none azana umukobwa. Kumbe uwo mukobwa yari afite musaza we nawe yigaga kuri icyo kigo. Bose baramuzanye. Umusaza w'umukobwa akurikira ya modoka asanga iparitse no ku muhanda ahantu twabaga Kacyiru. Arangije bahita bamanukana. Araza umutipe arabumenye boss baramwinjiranye yambaye agasengeri yatangiye kwigira ngo yagiye kwinjiza neza bamufata shana kintu arakora. Naye mpita ngenda profitira muri occasion bwo mu buzungu aravuze ngo kai touche les beignets faut manger. None ndangije mama ndagiye kumufatanya kuri amahuri wa mukobwa yari yoroshye mahuja. Amashasha arimo amazi. Cyenda kijegera. Rero ndangije nkoraho ndamubwira jya kwihisha boss nawe bamere nabi. Nuko bamufashe boss. Icyo gihe ku munsi boss se acika ku buraya ntabwo yongeye gukora buraya ahubwo yatangiye kubwiga kubonye cyagiye napfuye. Cyangwa uranyibukize. Nubwo uri ikigoryi ariko ufite impano yo kubeshya. Ariko nanjye nubwo ndi ikimafenera n'inkuriye. Wewe uburambeshye. Ruriyo n'imbwa hakiya mu ngo ruriyo n'imbwa buriya. Erega bibaho. Imbwa hari igihe kurya. Ariko hari n'igita gusigamo ubumara. Bibaho. Kandi watatse habuze gato. Kambwe baminuka nihebe. Tuzahura warinze. Cyamavuje umuntu akakiba. Mabuja usibye ngo byo kwivugisha ngo boss ngo ngo guhura nawe nkumva urimo uravuza induru nge ntagukoma umwotsi ugacumba ivumbi rigatumuka. Mabuja nge nakwataka ubundi nitonze meze nk'agakoko nakwataka ebara kadogo bakatanga bamenya mpamagara 1 1 1 2. Ewa nawe uko mugamagara 1 1 2 gutumiza polisi kunzanire ngo cya kimodoka kizimya hano hahiye inkongi y'umuriro. Nagukoma inkongi y'umuriro ukajya ngo nyiragongo irutse. Baba we cyangwa ugusanga nisize puturi. None usanga nisize puturi. Puturi nayigukoma nagukoma puturi. Bakavuga ati ndari umutipe rwose. Abo bose nta kintu baba bashoboye. Abatipe baba bariye. Ariko kabisa ibintu bya boss bwa mbere nibo bazi gukoma neza. Puturi nayikoma. Ariko mubonye mba numva. Ibyo ni ibikiri kuvuga. Ibyo ni ibikiri kuvuga. Ni osi morale niteraga morale kugira ngo nkorope ndebe ko ntarangiza. Ni ibintu mba nivugisha kugira ngo ngire morale. Ntabwo urabona se boss ahantu barimo baratera amapoto bagenda baririmba ngo udatera ateruye nyina. Ubwo uteruye nyoko rero. Oya, ndimo ndavuga ukuntu niteraga morale ndamutse. Abanyamagambo ngwino mubwire. Iyo nkubwiye ngo ngwino nkubwire, mba nkubwiye ngo uze, mba nkubwiye ngo ngwino nkubwire, ntabwo mba nkubwiye ngo ugume hano. Wumvise? Ntabwo ntaho ndi burya. Sasa murashaka iki? Kuko isi urashaka kugira ngo tugende bite? Ndi bwijyane nkajyana n'uriya musaza. Kuko isi ushaka nguragana na Prince. Prince biri kintu cyose Prince kubera iki? Prince ndari kumutinya ntankoreho. Gusa ndijyana ararwaye. Sasa nimba ararwaye ibi zose zirangire se. Wenda na mzee muragenda arashopinga kisha aragaruka ikibazo kirihe? Ufite ubwoba. Ubwoba bw'ikise? Uriya muntu aragira ate se? Aragira ate? Aragira ate? Ushobora kumfata ku ngufu kandi urabizi ko ibyo njye najya mbikora. Ndiyo ndabizi uracyari isugi kabisa. Lakini musaza nakina gutwara. Ni rafiki yangu nta kibazo kabisa. Papa nukuri mfite ubwoba uzi kujyana n'umuntu ariko njye ndicara inyuma yawe nibwo icarane nawe. None uragira ngo agukikire? Hapana, uricara mwanya wawe nawe yicare mwanya wiwe na kibazo. Umushoferi arahari aratwara. Yagira icyo akora ikisi umushoferi ahari. Ariko uranamuruta cyane, wabona unamurusha n'ubwenge. Uri ni petit sana. Kure kisasa alikuwa petit. Kabisa yakubwiye 39 tu ubone tu ni mukuru, wigana na uramurusha ubwenge. Muragaruka. Ngo muri Kongo ngo ariko ngo aratwikaga. Ngewe nikuwa naterema ambiance ipantaro ndageza hano. Uri alikuwa petit hivi. Nikuwa na soko za pink. Sikia tamu. Kabisa korera ndiyo. Uriya uramubona navuga ni rafiki yangu lakini yarampemukiye ngewe. Ndicara inyuma sinicarana na. Sikia nikwambie yarampemukiye yantwaye umuntu, yantwaye Christina wange nakundaga kabisa. Tulikuwa tunapendana sana Christina ndamwibuka kabisa mumva ndababaye. Izo ni inzika zinani? Mbana ramuteye inda. Nasuba ko warambyaye papa nganyumvira ubyuta nankunda uri no kwicuza impamvu. Bas. Twende ugende naona nawe ndabone uburyo ni vengeance kabisa. Yarantwaye Christina wange nakundaga. Yarafite zegebe hivi. Alikuwa anaterema munani murimete. Mama zegebe kila mtu alikuwa anasema Mungu wangu Christina. Nami ndamfuata araza tena kakapa pa. Nakonyereka mu buto. Twende. Telefone umva se gwamo nyine teza mushangi n'inzara agiye amazakanya nyine hano yararimo ambwira amarangi ashaka kunsigira ku gikuta ngo adasanga sinzi ibintu arimo ambwira nyine ngo bahindure amarangi ko namwe ngo nkine ko amarangi bayahindura nibyo twari turimo tuvugana nyine teza mushana gukumbuye ndimo ndashya 4 4 4 Sawa. Banguka. Yego. Urarwaye cyane gutya kandi ukumva uri guhinda n'umuriro. Shambibe wakihanganye ukaza tukajyana urumva njye ndi bwijyane. Basi ndaguha amazi menshi n'ibinini bibiri bya paracetamol. Uratumera neza. Amazi ntabwo ari ikibazo. Ndaranyisha ndumva nibasha no guhumeka. Cyangwa hari ibiryo bibi. Shambi waretse. Mbabe wowe genda ujye muri gahunda zawe. Reba mba nakubwiye the whole story, nkakubwira ukuntu ibintu byose bimeze, nkakubwira buriya mugabo, ubu n'ijya kikamfata. Mwese ndi mukuru ku buryo narwana n'umugabo njyewe.